n'Imana, akurura ubutayu burebure yagendanyemo n'Imana. Nje kukubwira ngo ntiwibuke Imana yakureze, ukurura Imana yagukujije, ukurura Imana yakwigishije, ukurura Imana yaguhaye gushaka ikaguha kubyara, ikurura Imana yaguhaye ikaguhindurira izina, numara gukurura urukundo rw'Imana. Haleluya, haleluya. Urahita wumva yuko ari Uwiteka wahabaye. Iyo atahaba ababishaye baraba barakumize bunguri, Satani aba yarakwisasiye. Ariko nyamara dushimire Kristo wawemeye kuza mukagendera muri urwo rugendo. Erega nje kukubwira ngo birashoboka utaba warize, erega birakunda cyane ko wabuzi kuvuka ahantu habe hagayitse ataturuka ibyiza. Ariko uvuga ngo kuko Uwiteka ari mu ruhande rwawe, ejo Imana yagutunguza igitangaza. Ngo nubwo ibintu byagucanze uzanu wabicangurira. Nje kukubwira ngo uyu munsi Uwiteka byakwemera yuko yakongera, haleluya, akagira ibintu akumira mu maso yawe hagaca, umubabaro wawe ukarangira. Erega byashoboka yuko Uwiteka yagukura mu bwira kabiri. Iyaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwacu, mbabwiza ukuri ntabwo mwaka twari kuwurangiza. Nawe kwa kuyazisa tukiri bazima, ukurura abantu batambutse Imana yacuye. Impanuka ziri kuba nyinshi, abagome baragwiriye, abanyamashyari baragwiriye, abanyegumwa babaye benshi. Ariko ibyo byose Uwiteka yabaye mu ruhande rwawe. Nje kuvuga ngo niwongere wizere Imana, niwongere ugirire Imana icyizere, wongere ukurura imbaraga z'Uwiteka, ukurura ukuntu Uwiteka mwabanye. Ntabwo ari amafaranga ufite, si nuko wasenze cyangwa utitirize kurusha abandi, ntabwo ariyo mpamvu, ahubwo ari za mbabazi z'Uwiteka zabaye mu ruhande rwawe. Haleluya. Ndakumva ndabasoje mu izina rya Yesu. Yesu nashimwe. Amahoro y'Imana abane namwe nshuti zanjye, ndabakunda cyane. Imana igihora ibampera umugisha. Mwebwe mudukurikirana kuri Eva Esther, mwebwe mubana natwe mukatwereka urukundo, mwebwe mukoresha amamega yanyu, mwebwe mukoresha umwanya, ni ukuri Imana yo mu ijoro ibampera umugisha. Rero nk'ibisanzwe amazina ni yayandi, ni Niyonkuru Esther, inshuti yanyu, umukunzi wanyu, mwana wanyu, umuvandimwe. Narinje ngo nongere mbasuhuze ngira ngo amahoro y'Imana bane namwe, kandi bife kugira ngo muzarangize umwaka neza, mutangire uwundi neza kubera Imana. Aba ari bwo bwa mbere ugiye kubana natwe kuri Eva Esther, turakwinginga kubw'imbabazi z'Imana wakora subscribe, wakora share, wajya muri comment ukajya tuvuga ibyo twongeramo n'ibyo twagabanya, kubera yuko nyambabwira ngo Imana yatanze impano zitandukanye. Yatanze impano yo guhugura, itanga yo guhanura. Imana yatanze impano z'uburyo bwose butandukanye, kandi kugira ngo zose zuzuzanye. Ndabakunda rero, waje ufite ubuhamya ushaka kugeza ku bantu b'Imana, wajya muri comment ukatwandikira. Waba ufite ijambo ry'Imana ese muri wewe wabitubwira, yaba hari amashimwe y'ibintu Imana yakoresha kugira ngo tugezeho, uhawe karibu. Turagukunda. Amahoro y'Imana nabane namwe. Tugiye kugana ku ijambo ry'Imana. Nimunyemere tubanze dusengane Imana kugira ngo twakire ijambo ry'Imana. Mana nyiri cyubahiro, nyiri ubutware, Mana nyiri ubutatu butagatifu, Imana irema kandi igashiraho, Mana ishoboye byose, Uwiteka munyembabazi nyinshi. Turagushimiye kubw'imbabazi zawe ziri mu ruhande rwacu, tugushimiye kubw'urukundo rwawe rutatugiye kure. Uwiteka nushimwe. Haleluya. Nyemerera umwanya nk'uyu, amasaha nk'aya, tugiye kumva ijambo ryawe, tugafata umwanya muremure uhagije wo gusenga. Uzubane natwe, ntutube kure, ahubwo ubuntu bwawe nuko tugote, utangirane natwe, uze gusonera natwe mu izina rya Yesu. Amen. Ndi gushaka ko uyu mwanya turi bufata umwanya munini wo gusenga. Ndi kumva hari ibintu ko dushaka ko turitura, hari ibihome by'abadayimoni wubatse ku buzima bwawe, nshaka ko mfa kugira ngo tubisenye, kubera yuko ibyo byose Uwiteka ubiri hejuru abirusha imbaraga. Rero munyemerere tubane muri uyu mwanya, mwumve ijambo ry'Imana, tunasenge kandi mwumfashe dusengane twese. Ufite kwizera nanjye mfite kwizera, kugira ngo bikundike icyifuzo tugiye gusengera cyangwa ibyo tugiye kuzamura twese bitugirire umumaro. Reka mbe ndirimbe agace k'indirimbo numva iri kumfasha, hanyuma
tujye twasoma ijambo ry'Imana. Amahoro Yesu abantu be nagira akagero narondoreka, ajya ahumuriza abayafite, utayata ntabwo yayakurwaho. Wiringira Imana uyiringira, nabura amahoro meza adashira. Wiringira Imana ntabwo uzabura amahoro. Wizera Imana nayo izakubera imbaraga. Ni wizera Imana nayo izakubera inkomezi. Tujye gusoma ijambo dusanga muri Zaburi, Zaburi 124. Tujye gusoma umurongo wa mbere tujye ku murongo wa 3. Haravuga ngo iyaba Uwiteka atari we yaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwacu, aba ariko Abisiraheli bavuga none. Iyaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwacu, ubwo abantu baduhagurukiraga baba baratumize bunguri tukiri bazima, ubwo umujinya wabo wacanwaga kuri twe. Amen. Haleluya, haleluya. Iri jambo riratubwiye ngo iyaba Uwiteka atari wari mu ruhande rw'Abanyarwanda, iyaba Uwiteka atari mu ruhande rw'ababyeyi n'abagabo, iyaba Uwiteka atari we watwunamuye, abanzi bacu cyangwa ababisha bacu, Satani n'ingabo ziwe n'abayediwe n'abapagasi biwe baba baratumize bunguri. Ariko dushimiye Kristo we wabaye mu ruhande rwacu, niyemera yuko ababisha bacu bavugiriza impundu kunesha. Mugira ngo amen. Urabyumvishe neza ngo umvugire ngo amen. Haleluya. Ngo iyaba Uwiteka atari we wabaye mu ruhande rw'urugo rwawe, ubu tuvugana 2025, abanzi bawe baba barakumize bunguri, baba baramize urugo rwawe bunguri. Kuba udasenya suko wubaka neza kurusha abandi. Kuba hari ibintu biri kwemera uyu munsi, suko uri umuhanga kurusha abandi, si nuko wakiranutse kurusha abandi bantu, ahubwo mvuga ngo ni Uwiteka wabaye mu ruhande rwanjye. Imana nishimwe. Wubatse bagutega iminsi, ti nubwo ashatse ntazarubamo. Umwaka uraranye undi uraje, ti nubwo amaze mu imyaka ntago azarubyaramo, ariko Uwiteka mu ruhande rwawe urubyaramo, n'uyu munsi uracyarurimo. Rero niyo wumva yuko ari Uwiteka wabaye mu ruhande rwawe, umvugire ngo haleluya. Imana ishimwe. Haleluya. Haravuga ngo mbese aba ari uko Abisiraheli bavuga, aba ari uko twebwe, aba ari uko njyewe nawe tuvuga. Tubwire abantu bafite imibabaro, tubabwire ngo yaba Uwiteka atari mu ruhande rwanyu, iyo mibabaro yatuma mwiyahura nk'abandi bose. Ubabwire ngo nubwo ubupfubyi bukuriye bukubabaje, ariko yaba Uwiteka atari mu ruhande rwawe, wemera nk'abandi bose wakwandagara. Ntabwo akazi ufite ariko katumye ugeze aho hantu ugeze, ahubwo ni uko Uwiteka yabaye mu ruhande rwawe. Haleluya. Imana ishimwe. Haravuze ngo iyaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwacu, ubwo abantu baduhagurukiraga. Haleluya. Abantu baraguhagurukira bibona, abantu barakurwanyije, wacukuye akariba baragasiba, ujya ku kandi baragasiba, ucukura kandi baragasiba. Abantu baraguhagurukiye ariko basanga Uwiteka yabambye amaboko. Mu bana bawe ku ishuri abantu baraguhagurukiye bagutega iminsi, mbese bakora n'ubufindo bwabo bareko yuko bitazavamo, ariko basanga Kristo yabambye amaboko. Dushimiye Kristo. Haleluya. Wowe waduhaye Yesu ngo aza tubere incungu. Imana ishimwe. Ubwatagipfuye najye singipfuye, yatsinze urugamba nanjye nzatsinda, yemeye gutanga umwana we Yesu ngo atubere igitandaro
gikwiriye. Imana ishimwe. Ubwo Kristo yabaye igitambo cyacu, yaba Kristo ataraje ngo abe igitambo cy'urushako rwawe, ntabwo uba ucyubatse mama. Yewe wa mukobwa we, nje ukubwira ngo kuko Uwiteka abaye mu ruhande rwawe, ubwo abantu baguhagurukiraga, ariko Uwiteka araza guhagararaho, ibyari kukumwaza byarabonetse. Dawidi ari kuvuga iyi ndirimbo yumvaga yuzuye amashimwe, aragenda akurura ibintu Imana yakoranye nawe, akurura urukundo rw'Imana, ayasiri binifo enasinima, akurura imbaraga z'Imana yamorwa, urikura hatagera ibyaha, kandi umucyo n'umwana w'intama, umunsi umwe nzawinjiramo. Nkunda kumva amakuru y'umurwa, urikura hatagera ibyago, kandi umucyo n'umwana w'intama, umunsi umwe nzawinjiramo. Abazajya muri icyo gihugu bazaba bambaye imyenda yera, babiciwe ikamba ry'izahabu, umunsi umwe nzawinjiramo. Haleluya, haleluya, ntagushidikanya, mu ijuru hariyo umunezero, n'umubabaro uba mu ijoro, nirengeye kuzinjiramo. Haleluya. Rero ukubwira ngo kuko umwami Imana ari mu ruhande rwawe uhumure. Haleluya. Ijambo ryatubwiye hepfo ryavuze ngo ubwo abantu baduhagurukiraga baba baratumize bunguri tukiri bazima, ubwo umujinya wabo wacanwaga kuri twe. Umujinya w'abantu muri iyi minsi, umuntu arabona wabonye wishimye bati uyu munsi yasetse, kandi avuye ntago azigera aseka. Wowe heza abadayimoni bihamya by'ibintu Imana yakoze, usuzuga abadayimoni bwati dayimoni nta bubasha mufite ku buzima bwanjye, kuko Uwiteka ari uri mu ruhande rwanjye. Tugira ngo twogere iri jambo ry'Imana. Haleluya. Nukuri reka mbabwire, nubwo mubona ibintu bimeze gutyo, nubwo ibintu bigoranye, ariko Imana twaravuganye. Reka nkubwire, abantu babona umunsi ibintu biba byagucanze, ariko je ukubwira ngo babwiye ngo Uwiteka ari mu ruhande rwawe. Izo ntambara ari kurwana nuzibwire ngo Uwiteka ari mu ruhande rwawe. Abarozi bakoga buri munsi bakuje amahoro, abakubuza gusinzira, abakubuza amahoro, abaguteza ibihombo, abaguteza inyatsi. Nje kubwira babwire ngo Uwiteka ari mu ruhande rwanjye. Niba Uwiteka ari mu ruhande rwawe, ntacyo bazagutwara. Niba Uwiteka kwishimiye, nje kubwira ngo humura, ntacyo bazagutwara. Abantu baragambira, Imana ikagambira nk'Imana. Haleluya, haleluya. Jambo ryo ryaramyeho kuko umwami Imana izantabara. Muri Yesango ryo gituma ntamwara, mu maso yanjye hagakomera, harangiza kamera nk'utare. Erega suko tutamera nk'abandi bose, ariko twahawe umwuka wera w'Imana, ari budukomeza mu kigeragezo. Turwara nk'abandi bose, ariko umwuka wera w'Imana akaza akabana natwe. Erega turasonza nk'abandi bose uko basonza, ariko ntabwo twandavura. Imana ikabana natwe muri iyo nzara. Tarasi ni my fodrayi. Nje kubwira ngo nubwo uri kubona uri kwambara umwenda wambitswe n'abandi, ntabwo bwo kwihahira umwenda ufite, ariko hari itandukanirizo Imana yasize hagati yawe n'abanyamahanga. Haleluya. Abantu bazi imbaraga z'Imana yabo, abantu bazi ubutwara n'imbaraga biba mu Uwiteka, abo bantu bazakomera. Imana ishimwe. Abo bantu bazi imbaraga Imana yagiye ishyira ku buzima bwabo, abantu bazi urugendo rurerure Imana bagendanye. Heretikiti wivo brasi. Abantu ntabwo bashobora komera nk'abandi bose. Umuntu wasenze, umuntu wabanye n'Imana,
ushobora kumubona uyu munsi ibintu ijoro ryamwiriyeho akagira ngo ntabwo riza kuza gucya, ariko yakubwira ngo mwene data humura rizaca, humura rizagenda neza. nje kubwira ngo wowe uba maso ubana na Yesu neza. uyu mwaka uri kurangira 2025 ugira ibintu uganiriza, ugira ibintu uhereza ubuhamya, ugira ibintu shiri fabrique uhamiriza uburyo Imana mwabanye. Reka nkubwire nshuti yanjye, Imana ishimwe. umugambi w'Imana urakomeje, ineza y'Imana irakomeje. abantu bakutega iminsi, abantu nawe yuko udakwiriye ibyiza, abantu bakoturaho amagambo mabi. dore abantu hari abantu biharira ngo kujya gusengera abandi nabi. nje kubabwira ngo yaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rw'abanyamasengesho basenya mukwire mu mwuka, muwe mwana bamize bunguri. ariko dushimiye Yesu wasizeho urukuta rurerure rukomeye. nta muntu waduteranya n'Imana, wanteranya n'umuturanyi, wanteranya n'umuryango, wanteranya n'abanashatsemo, ariko gasopa nawe ubasha ufite bwo guteranya umuntu w'Imana n'Imana. ikintu cyaguteranya n'Imana muvandimwe ni icyaha cyonyine. ikintu cyatuma udahuza n'Imana, icyo cyatumwe bw'Imana ukuvaho ni icyaha cyonyine. nta muntu waguteranya n'Imana. twagiye tubona abantu baduteranya n'abandi bakatuvuga ari batatu, umwe akaza kuba muri babaye batiriye maruna akakuvuza ibi n'ibi n'ibi, ibyo yavuze akabyikuraho kubera yuko nyine ni umuntu aje guteranya na babandi. nirakubwiye ngo runaka yavuze ibi, nawe nakubwira ibyo nawe yavuze, kuko ntabwo yavuze nawe areke kuvuga. ariko n'abantu nimubareke, ibyo bizasigara inahangaha mu isi. ahubwo wabana na Yesu neza, tumbira Yesu wenyine niwe gisubizo. haleluya, Imana ihimbazwe. haleluya, tumbira Yesu wenyine niwe gisubizo. mukobwa tumbira Yesu wenyine niwe gisubizo. nubwo bigoye tumbira Yesu wenyine niwe gisubizo. ubwo uwo mutwaro uremereye Imana irakurinda. reka ubushake bw'Imana gusa, Imana irakurinda. Imana irakurinda iminsi yose muzirucamo, iraguhaza amahoro. Imana irakurinda. haleluya. nje kukubwira ngo nubwo uwo mutwaro uremereye, nubwo uwo mutwara ukurushije imbaraga, ariko Imana irakurinda. nubwo uwo mutwara ukubanye mugari, ariko nje kukubwira ngo Imana irakurinda. nubwo ibintu byagucanze, ariko Uwiteka ari mu ruhande rwawe. Imana ishimwe, Imana ishimwe. tugiye gusengana Imana. umaze igihe kirekire uri mu kajugare k'abadayimoni, umaze igihe kirekire uri mu bwihebe, umaze igihe kirekire nta byiringiro ufite, umaze igihe kirekire uri mu butayu, umaze igihe kirekire ufite uburwayi, ariko Imana yakuntumyeho ngo iyaba atayabaye mu ruhande rwawe, ababisha barakumize bunguri. iyaba Uwiteka atabaye mu ruhande rwawe, ubwo abantu baguhagurukiraga nkubwije ukuri baba barakumize bunguri. ariko ko Uwiteka ari mu ruhande rwawe, ni wongera ukomere, wongera uzamure kwizera. Imana yo kugirira neza. tugiye gusengana Imana. Imana ishimwe. tugiye gusenga. wowe witekerezeho, wibuke uburyo Imana yabaye mu ruhande rwawe, wibuke uburyo Imana mwagendanye, wibuke Imana uburyo yakugiriye neza. nusanga ahantu watsikiye ugatakaza ibyiringiro, nusanga ari ahantu wageze ntiwizere, wongera uvuga ati Uwiteka mbabara, nongeye nizeye yuko ari wabaye mu ruhande rwanjye. wongera bati Imana imbabazi zawe zimbeho. no mu mwaka tugiye kurangiza, tubezabe
tukiri kumwe, n'uwo tugiye gutangira mu ruhande rwanjye uzagumane nanjye. Hari igihe wasanga Imana iri mu ruhande rwawe ariko ugasanga warayirukanye. Uracyumva Imana ikiri mu ruhande rwawe? Tugiye gusengana Imana. Turagushimiye Mwami, ducishijwe bugufi n'ijambo ryawe, utweze udutunganye Yesu. Aho twatakaje ibyiringiro, aho twagezweho bidakwiriye, amaraso yawe tweze dutunganye, imbabazi zawe zitugote. Utwemerere buri muntu wese uwakwimuye mu ruhande rwiwe umwezeshe amaraso yawe. Twemere tukugireho umugisha, imbabazi zawe nibambe bitugote. Ubuntu bwene kwa no gukiranuka nikumenye kubana natwe. Turasenzerera muri umwanya mu izina rya Yesu. Dusenge abanyarwanda, dusenge mu bihugu bitandukanye, kugira ngo Uwiteka ukomeze mu ruhande rwacu. Nyakubahwa Mana nziza, Imana nyir'ubutagatifu, Imana nyir'amaboko magari, Imana nyir'ubushobozi bwinshi, ndasabye kugira ngo umuntu wese uri kumvira ijambo ukomeze ube mu ruhande rwiwe. Abari barwaye Mwami, ube mu ruhande rwabo, barangize uyu mwaka bafite amashimwe. Abari baraciwe baratawe, wongere ubagaruke Mukiza mwiza, ube mu ruhande rwabo, barwanira ibibarwanya, uhiga ibahiga mu izina rya Yesu. Abakwaga business ikaba zarahombye, wongere ubagarukeho. Aho ibintu byari byaracanze, wongere ubagarukeho. Umucyo wongere kuvira abantu bawe, umucyo wongere kumurikira abantu mu izina rya Yesu. Turakwingize Mesiya mwiza, Mwami w'abami, uduhereze imbaraga zo gutindana nawe, uduhereze imbaraga zo kwizera yuko uri mu ruhande rwacu kandi ntacyo kimwe cyakunanira. Ganza imitima kandi witegeke, icyakora ibyo ushaka n'ibyo ushima bikomeza kuba mu ruhande rwacu. Abantu babuze ibitotsi, hari abantu dayimoni yabujije ibitotsi, hari dayimoni yateje Mwami Imana mudemo kudasinzira no kubuza abantu amahoro. Abari babuze amahoro mu mutima wahereza amahoro, abari babuze ibitotsi Imana itanga ibitotsi, abari bafite amadeni Imana izayishure, barangiza uyu mwaka bakiriye ubutabazi y'ukuri Imana igikiza umuntu wayo kandi ikamugirira neza. Murakoze rero, seze muri bike nk'umwana wawe, ariko byinshi bikwiriye abantu bose bazumvira ijambo. Uyibahana ibambe ryawe n'imbabazi. Urakoze kumvishe gusenga kandi urakoze kubikoze, njyambaje Imana mbyizeye mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Urakoze, amen. Shalom shalom, ndabakunda. Amahoro y'Imana abane namwe mu izina rya Yesu, amen.